Imana ishimwe, ndabasuhuje. Ni mama Christine nk'ibisanzwe, n'ubundi mama pasiteri. Abakunzi wanjye mwese ndabasuhuje, mwasabye byinshi ariko ngiye kugerageza byose mbibahe muri iki cyumweru. Rero reka manze mbwire abaje muri uyu muryango ariko bwa mbere mukore subscribe, share ndetse mukore comment ndetse na like. Rero uyu munsi ngiye kuvuga ku bansabye ku muti w'igifu, cya gifu kidakira. Ngiye kukwereka umuti cyaba ari igifu gitoya cyangwa cya kindi cyazanye ibisebe bya kanseri, cya kindi utarya gituri mibi, mbese cya kindi kibi cyane. Nicyo ngiye kuvugaho. Uyu muti urakora, ugakora mu minsi 15, igifu kikaba cyakize burundu. Ntabwo ari ugukira gakeya, ni ugukira burundu. Ndakubwira n'undi nawe ushobora kugifasha mu gihe cy'icyumweru ukaba wabonye rezilita, ariko uyu wundi nkubwira wongeye kukubwira mu magambo wagufasha mu cyumweru, ariko wongeye kugukorera kano kanya uragikiza cyane mu minsi 15. N'uwo wundi nawe uragikiza ariko urizewe cyane uwo ndakora. Rero uwo wundi ntari bukore, wafata inyanya ebyiri ukazihata neza, ukazikata ukazikuramo imbuto zo munda, ukazirapa cyangwa se ukazisekura, warangiza ugakuramo icyo gikoma cy'inyanya cyangwa urwo ruvange rwazo, iyo ji ntago ari ji, ni urunyanya, ntago urukamura, ntugira gute, urarusekura cyangwa ukarusya. Warangiza ugafata na voka ukayikuramo urubuto, ugafata voka y'imbere nayo ukayisekura neza, ugavanga ya tomati na ya voka. Warangiza ugafata igi rimwe ry'ikinyarwanda cyangwa rya giturage atari rya kizungu, naryo ukarisatura ukarivanga igi ryose umuhondo n'umweru, byamara gukora neza ukabivanga na rwa ruvange ukaruvanga neza, rwamara kuvanga igi, avoka n'inyanya, ugashyiramo ibiyiko bibiri nabyo bya bindi bitaki by'ubuki bitakiye mu ruganda, nawe ukavanga. Hanyuma icyo kivange uvanze uhita ukinywa ako kanya ukakimara, ntabwo ari ukuvangunga aho mu gitondo saa sita nimugoroba, urakimara ukongera ugakora ikindi nimugoroba ukakinywa ukakimara, ukabikora iminsi irindwi igifu cyawe kikaba gitereye. Uwo ni uwa mbere. Uwa kabiri rero tugiye gukora wa wundi nakubwiye ngo witwa ntugasaze. Uyu ni umwe muti aha kugira ngo nkwereke wa wundi nakubwiye witwa ntugasaze ku gifu. Uyu nguyu urebaho ku gifu. Iri rero turakenera ishu, dukenere karoti ebyiri, dukenere n'igice cy'ikirayi. Ndaje tubitangire tubikore uyu muti w'igifu. Ubundi igifu cyakujengereje, ujye uryama usinzire, ndetse nta kurara wigaragura abandi basinziye ngo wirirwe utura imibi. Ni iki turakenera rero? Ibishishwa cyangwa se ibibabi bya by'ishu birindwi. Gura ishu ahantu hakwegereye, nurangiza uryoze neza, nurangiza ukureho ibibabi byaryo birindwi. Turakenera ibibabi by'ishu birindwi. Ariko ndabona ibidutangiriyeho bidasa neza, ntangirire kuri ibi. Tugiye gufata ibibabi birindwi, tugiye gukora umuti w'igifu. Hanyuma igifu gisezerere, n'undi uzi uwumurangire nawe ukore uyu muti urakora. Turakenera icyo bise ibibabi birindwi, ibibabi birindwi bya mababi y'ishu. Urashaka ishu mu gice utuyemo, ukureho ibibabi byaryo birindwi. Nitumara kubona ibibabi byacu birindwi, turaza gukenera na litiro y'amazi. Bino ni bine, habura bitatu. Ibi ni bitanu, ibi ni bitandatu, habura kimwe. Ibi ni birindwi. Noneho turakenera na litiro y'amazi.
byacu birindwi ngibi noneho reka dutunganye ikirayi turakenera kimwe cya kabiri cy'ikirayi ntabwo dukenera ikirayi cyose noneho kimwe cya kabiri cy'ikirayi tugitunganye urahata ikirayi cyawe numara kugihata urahata neza ikirayi cyawe undi muti nanone wakuvura igifu ukujya ufata karoti mbere yuko urya ibyo kurya uramutse wenda gukora ibi ngibi bikugoye mbere yuko urya ugakaruma karoti undi muti nanone w'igifu ugikiza bikirukanka ariko nayo wenda umuntu yakubona byamugora ni ugushaka icyo bise igikakarubambe n'igitenetene ukabikata ukabitogosa mu mazi nka litiro ebyiri warangiza byamara guhora ugashyiramo biko nka bibiri by'ubuki hanyuma ukajya unywa mu gitondo saa sita nimugoroba icyo cyo gikora nko mu minsi itatu ariko ibi byose tuba turi kukwereka uyu muti yiji ntabwo irenze iminsi ibiri yaba iri muri firigo yaba iri ahandi hantu uyikoresha mu minsi ibiri warangiza ukayimena ugakora indi ariko umuti uyu ndi kukwereka ugomba kuwukoresha iminsi cumi n'itanu ugasezerera igifu burundu cyangwa se ugakoresha ibyo bindi nkubwiye mu magambo ntaberetse uyu munsi nabwo igifu kikagenda rero ubikore ubikunze wishimye ushaka kuvuga ngo ishuse ishu ryifitemo gukiza igifu kikaryumvira rero karoti yo ni ntugasazura yizi biri gukora n'ibintu byinshi ikirayi rero nacyo gifite kurema reka kijye kurema gikora byinshi reka kijye kurema ibyo bisebe niyo byaba ari bisebe bimeze gute niyo cyaba kigeze he uyu muti uragikiza bigerageze kandi uzakore komenti mbwetse mama pasiteri rwose narabibonye ikintu rero nabatangariza ni uko ibintu byinshi mbereka nanjye mba narabikoresheje nkabikoresha nkabibona kandi nkabona rezilita ubwo rero nawe ujye ubikora nk'ubu nari mfite ibiro 115 117 aho ngaho ariko ngeze muri 80 ndi kuyikabakaba ese 85 nabyo ndi kubikuraho ngeze hafi kuri 80 ubwo urumva rero ibintu byose mba nkubwira ndabifitiye ibihamya kandi n'ibindi byinshi nkora ndi kubereka aha nanjye ndangiza mbikoresheje ntabwo mbifata ngo mbimene ubwo rero nzi rezilita zabyo tumaze kubona rero inani tumaze kuba dufite ibintu byacu nani ikirayi karoti na n'ikirayi ndetse n'ibibabi byacu by'amashu ibi rero ngiye kuza kubikata nimara kubikata nze kubishyira muri litiro y'amazi iyo litiro y'amazi nindangiza mbisye nimara kubisya icyo iyo ji ivuyemo nyinywe mu gitondo saa sita na nimugoroba ni ukuvuga ngo ni ukubisya mpaka bibaye icyo urwo rwegeranye ukarunywa ntabwo ari ukubisya ngo warangiza ngo ukamure ngo uminire ngo unywe akaji gisye gikubitike ubinywe byose birimo nk'uko biri uko kubwundi unashoboye kubihekenya nakakubwira ati birya ubihekenye bigende bijya gukora akazi ariko kubihekenya n'ikirayi tutashobora kugihekenya urabisya wamara kubisya ukabizana ari urwo ruvange ukarunywa mu gitondo na nimugoroba ukabikora iminsi cumi n'itanu ubundi ukareba impinduka uburyo igifu kigusezerera ngiye kuyakubisya rero ndagaruka mu kanya ngiye kukwereka uko byagenze hanyuma nkwereka iyo ji winywere iyi ji igifu kigende rwose cyaba ari gito cyangwa ikinini cyazanye ibisebe cyose kirakira ndagaruka mu kanya ya ngiyi rero yaje cyangwa rwa ruvange rwacu tuvuye gusya muri bibabi birindwi bya gishu ndetse n'igice cy'ikirayi ndetse na karoti ruvange rero hari uwarunywa ataruyunguruye nabyo ntacyo urushoboye wabikora ariko utabishoboye
ufata akayungirizo ukaruyungurura, wamara kuruyungurura hanyuma ugafata ikirahuri cyawe ugashiramo uwo mutobe uvuyemo. Durabibona ko byicanga uyu mutobe ngo uyu hasi ibiheri biturutse habizamuye, umuntu ukajunywa nk'agace k'ikirahuri mu gitondo n'akandi nimugoroba, ukabikora iminsi 15. Ndabizi bizagukorera rwose. Ira miti yose mabwiye irakora, yose irakora, ariko nk'umuti wakarundura urangiza ukarangiza n'abantu babona bigoye, nicyo gikakarubamba nicyo nani nicyo gitenetene nababwiye. Ibyo ibivace ukabivanga ukabiteka muri litre ebyiri zahora, ugashyiramo ubuki hanyuma ukajunywa lezirita, wazibona ho minsi 2-3 cyo kirakaze cyane. Ariko ibi muri 15 nakifu cyo gikize neza nabirana babwiye mu minsi 7 naho bubonyereza ita nziza. Rero ikizi gifu bitewe nibyo ushoboye muri ibi byose, icyo washora cyose cyagukorera nta kibazo. Nguyu rero umuti w'igifu karundura, ngaho genda uwikire we wivura igifu kandi kirakira.